kumurongo wa telefone turi kumwe na Gateredimo muri Mukura katwumve rwose Gahinda ka Mukura ko ndumva nta kindi bari bukore natangira rira ubwo natangira rira waramutse neza cyane Gateredimo waramutse neza ihuye mwaramukanya amahoro cyangwa ntayo nawe no kwabaza ibyizi nka mwarimu ayayaya turaho wenda kubera amahoro igihugu cyacu gifite urumva dufite umutekano dufite ubuzima mu Rwanda nta kintu na kimwe ushobora kurunenga bitewe n'ubwiza umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame yagihaye Gatera turakubaza amahoro yo mu mupira w'amaguru ntabwo yabimeze neza namwe murabizi turakubaza amahoro yo mu mupira w'amaguru amahoro nyine nayo nayo ni ibibazo gusa ni stress na Gahinda nyine of course ni igihirahiro ni ibintu byinshi biba byahuriye ku kintu kimwe nyine bikabyara ibindi bintu bibi Hanyuma Gateredimo dusobanurire mwari mwaramenyesheje abanyarwanda muri rusange n'abakunzi ba Mukura Victory Sport ko hari igikorwa cya Mukura season launch munatumira ikipe ya sport ndetse n'izindi activities mwari mufite zashoboraga gufasha n'ikipe ya Mukura kwinjira mu mwaka dusobanurire byagenze gute mwasabye ryari Ferwafa yabahaye ikihe gisubizo mu buryo burofisiyeri Bo mu busanzwe ubundi ni igikorwa twateguye mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi tukimara kubona karandiriye ya Ferwafa hari karandiriye Ferwafa yahaye abanyamuryango itumenyesha ibikorwa byose Ferwafa ifite uyu mwaka ari ibyo bikorwa byagaragazaga ko Steri Coupe iri tariki 11 z'ukwezi kwa munani uyu mwaka icyo gihe tukimara kubibona natwe twatangiye gutegura umunsi wacu icyo gihe twatangaga ikipe ya Vipers tariki 7 z'ukwezi kwa karindwi twandikira Vipers tisaba ko twakina kuri uyu munsi unfortunately ntago Vipers byaje gukunda kuko mu Bugande hari competition bita Super 8 ni irushanwa rihuza ama ekipe 8 ya mbere mu Bugande batubwira ko bitakunda ko baza kuko bafite iyo competition tuza gushaka indi ekipe dukontakta Rayon Sport ni abanywanyi n'abaturanyi n'ekipe y'Inyanza tukaba bihuye urumva n'abavandimwe baza kutwemerera ko twaza kubana kuri uwo munsi bamaze kubitwemerera rero twandikira Ferwafa kuko twari tuzi neza yuko n'ubundi nta tegeko rihana ubundi tegeko ryavugaga ko ekipe iteguye umukino wa gishuti imenyesha Ferwafa mu minsi itarenze 5 iryo rushanwa rihari yego twayandikiye ku wa mbere kuko twabonaga tukiri muri norme turi mu buryo bwacu n'ubundi nta tegeko twishe tuzi neza ko nta mpamvu ihari Ferwafa yakagombye kuduhakanira mu buryo rero dutunguye natwe nababaje ku munsi w'ejo ku gicamunsi tuzibona ibaruwa y'umunyamabanga idusubiza itubwira ko igikorwa cyacu twateguye kitabangikanywa na Super Cup iri tariki 10 ariko yibuke ko tariki 11 ariho Super Cup bari baratumenyesheje ko izaba bitewe na ka force majeure of course twese twabyumviza guhinduka ariko guhinduka ka force majeure ubundi niyo haba hari itegeko yenda ribigena yari ka force majeure nyine iyo bihindutse abantu bose bagira flexibility biduhindukira uko nguko biradutungura ni ibintu nyine umuntu adafite uburyo yasobanura ni ibintu bidafite ubusobanuro ntisinzi nimba mwabavugishije nawe wenda ngo babwire ubwo busobanuro kuko nta tegeko na rimwe mu Rwanda rihari nta na minati y'inama yaba yarabaye byibura bashobora kwireferaho ngo batubwire ngo dushingiye kuri minati y'inama iyi ngiyi dushingiye ku itegeko iri ngiri rigenga amarushanwa mu Rwanda turamenyesha ko mwishyura rino tegeko bityo ntabwo twa abasifuzi bo gusifura uyu mukino nkeka ko ni ibintu biba bibabaje ku mupira wacu ni ibintu biba biteye agahinda iyo abantu bavunikira umupira abaterankunga bagize amahirwe bakaza ukazamura gatwe ukagura neza nk'ubu twari twaraguze neza namwe mwabibonaga twari dufite akakipe keza bazamura umutwe bakawusubiza hasi ni ikintu kiba kibabaje rero ni ibintu
dukwiriye no kurwanya ariko noneho tukanareba n'igisubizo cyabyo kuko ibintu bikomeje gutya wazashita ku mupira wacu utakibaho. Gatera, iyo baruwa iranditse gusa ku mukino utabangirikanwa na Super Coupe nkuko wari ubivuze, nta mpamvu bagaragaza yashingiweho yaba iyo ya minati yaba iryo tegeko, nta mpamvu bagaragaza mu ibaruwa? Ntabwo bagaragaza ikidahari, ntabwo bagaragaza ikidahari, nta n'ikigaragazwa mu ibaruwa. Barabitubwira ngo rwose biranditse, barabitubwira ko umukino twateguye tariki 10 utabangikanywa n'umukino wa Super Coupe uri kuri iyo tariki. Ukibaza icyo cyonyine kuba icyo cyonyine, ukibaza iski uru rwego rushobora guhagarika activite rutashingiye ku itegeko. Okay, wenda nabyemera Mukura yateguye igikorwa wenda kinyuranyije n'amategeko, iteguye igikorwa wenda gihungabanya umudendezo w'abanyarwanda, iteguye igikorwa gihungabanya umutekano w'abaturage, iteguye igikorwa cyo kwigaragambya, wagihagarika sava kandi nabwo washingira ku itegeko kuko n'ubundi wenda ibyo bikorwa ntago byemeye gukorerwa ku butaka bw'u Rwanda. Ariko se igikorwa kiri sportif, nta tegeko na rimwe ribuza Mukura gutegura uwo munsi kuri Super Coupe, nta n'ahantu byanditse mu Rwanda ko Super Coupe iyo yabaye nta kintu kiba. Ikumva ngo Super Coupe yabaye nta kindi gikorwa cy'umupira cyaba, ni ibintu nyine umuntu adashobora kumva, ni ibintu no gusobanurira umuntu bigoye. Ufite no kubwira umuntu umuterankunga wa event ngo iyi event irasubitswe kubera iki kintu, hawo urakibusobanurira gute? Uramubwira gute umuntu washoye amafaranga ya miliyoni 10 na 20 muri event kugira ngo igende neza, umuhanzi wishyuye, ama DJ wishyuye, aba MC wishyuye, sonorizasyon wishyuye, stade twari dufite uburenganzira bwayo bari baratwemereye kuyikoreramo, kongera ukagenda ukavuga ngo ibi bintu ntago bibaye, polisi y'igihugu twayisabye kuturindira umutekano kuri uwo munsi kutwemerera, ukababwira izo nzego zose ibi bintu ntago bibaye ngo kubera ko aba Super Coupe nta mpamvu n'imwe ntati iski abo bantu babibasobanurira gute? Ni ibintu nyine biba bibabaje samuhawe, abantu baba batazi n'ukuntu bari buze kubisobanura, utazi n'ukuntu uri buze kubigenza, nta gisobanuro gihari nuko nabo nta gisobanuro baguha. Hari ubutumire kujya bagendera ku mategeko. Gatera, hari ubutumire Ferwafa yahaye Mukura bwo kwitabira iriya Super Coupe bwihariye atari kwa kumenyekanisha ya ngengabihe? Hari ubutumire babahaye bati wenda Mukura muzaze kuri uyu munsi, hari igikorwa cyo gufungura umwaka, muzaze hazategurwa gutya na gutya, Mukuriza tuzayivuga gutya gutya? Hari ubutumire mufite muri iriya Super Coupe? Ni nacyo kinababaje, ni nacyo cyane tubabaje cyane. Batumenyesha tariki 11, banahinduye tariki 10, ntago bigize bamenyesha abanyamuryango ko bahinduye tariki ya Super Coupe. Uretse kubona za fiche gusa ngo uretse kubibona kuri Twitter kwa kundi nyine. Ariko se communication y'umunyamuryango ibera kuri Twitter seriously? Buryo wasura Twitter utegetswe se kuyisura ubundi? Buryo ni ukuvuga ngo ubundi iyo ari igikorwa Ferwafa ifitanye n'abafatanya n'abanyamuryango iratwandikira nk'abanyamuryango, ikanatumira wenda n'abaperezida bacu, ikabaha invitation kuri Super Coupe, kabwira ati rero nk'abanyamuryango mutumiye kuri Super Coupe, wenda bagashingira bati dukurikije ubutumire twabahaye itariki tugakurikiza ibintu muduhaye ntago bihura kuko mutumiye muri iki gikorwa. Ibyo bintu nta na kimwe twahawe, nta butumire bwa Super Coupe twahawe. Abayobozi bacu ntago bigeze batumirwa muri Super Coupe, niyo Super Coupe ntago bigeze batumenyesha ko yahindutse uretse kubibona kuriya nkuko namwe mwabibonye. So ni ukuvuga ngo ni ibintu nyine utazi nyine igisobanuro, sinzi nanabuze n'uburyo mbivuga ku buryo yenda abanyarwanda nabasobanurira ikintu cyabaye. Nyine ni ikintu udafitiye igisobanuro na kimwe, ku buryo ngenda nafite impungenge nkavuga se nk'umuntu nk'umukuru uri kuko nta gihugu cyose kigira abakuru nk'umukuru uzumva ibi bintu tubamo twebwe iwacu, tukamubwira ko turi seri bizagenda bite nimba ibintu byose dukora turi mu gihugu kigendera ku mategeko, n'umukuru w'igihugu wacu ajya akunda kubitubwira ibintu byose bigendera ku mategeko. Eske siporo yacu nicyo kintu cyihariye kidashobora kugendera ku itegeko na rimwe? Umuntu ashobora kukubwira kubyuka ngo ngiye Faustin, ngiye Leonidas, ndumva biri buze kugenda, ngiye nuko mbitekereza, ntibiba.
kuko nibibi uwo kubitekereza kuri emotion zawe ni ibintu biba bibabaje no kwihangana no kwihangana hanyuma rero babasabye kuba mwahindura itariki ubwo plan B yanyu niye cyangwa aruciye murarumira muravuga muti tuguye mu gihombo nkuko nubundi wa GUB sitavuga kubafatanya bikorwa n'ibihombo byo birumvikana mwabigize murakore iki arakurikira iki muri mukuru bo iyo abantu bakwandikiye kuriya ura utangira contact y'abantu mwateguranye ibintu yego yabura bafatanya bikorwa abo ba performing of course kandi dufite aba invite batandukanye urumva mukura Victory Sport undi yitwa Mukura Victory Sport Edwaziri niyo mpamvu duhuza sport n'imyidagaduro urumva parti y'imyidagaduro na parti ya sport byose twagombaga kubiganiriza rero yaba ari abahanzi twagombaga gukorana nabo aba DJs aba MC na ekipe nyirizina tuza gusanga nta wundi munsi ushoboka urumva izo nzego zose twagiye tuzikontakta tubona undi nta wundi munsi ushoboka bisa nkaho bigoye ariko se nimwari no kubwira Ferwafa ngo rero twongeye twandikira Ferwafa mu masaha y'isaa 12 tumaze gukora izo konverizasiyo zose tubandikira tubereka uburyo ibi bintu twabiteguye mbere yuko bo bahindura itariki tunabereka ibimenyetso byabyo nimba ari email twohereje Vipers tugakora screenshot na email tukayohereza niba rwa tukayohereza kugira ngo babone ko itariki 10 ni itariki twari twarafashe mbere hose tubereka ama contract n'ibikorwa bindi twari dufitanye n'abantu tubereka igihombo ndetse na expense twari twaramaze gukora basaba ko bakongera bakicara bakigana ubushishozi n'abacurabwenge babo bakareba nimba hari itegeko ryaba ryishwe kugira ngo uyu mukino bi bakongera bakabitekerezaho nanone bakanareba inyungu n'igihombo ikipe yaza kugira igihe uyu mukino wabutabaye none bakanareba uyu mukino ba SK hari igihombo Super Cup yateza byose turabibandikira tuba packagingira imiri ifatika n'ibimenyetso byose bashobora kwicara bakaganira tuziko nabari abantu tuziko ari abantu barebera umupira tuziko ari abantu bareba mu nyungu z'abanyarwanda by'umwihariko abanyarwanda babo n'abanyamuryango babo bafa tuziko igihugu cyacu ikivuga ngo umuturage ku isonga niyo siroga ngira ngo uyu muryango wa RPF ngira ngo abantu bose barabizi ko umuturage mu Rwanda abari ku isonga reka ko rufirwa afata ariyo wenda iri buze guhabanya n'umurongo w'igihugu twizeye tudashidikanya ko nibaramuka bongeye bakicara bakareba ibyo bintu byose twabahaye bakareba ibimenyetso byose bakareba igihombo bari buze ko bateje ekipe batari buze kwemera ko ekipe y'umunyamuryango wabo ishobora guhomba kuri ako kageni twe turizera ko bashobora kudusubiza batwemera ko turi buze guki nge nari nazanyemo n'indi opsiyo gatera mvuga nti ahari wenda da isaa 9 baravuga ati byagonga ntabwo asanga birahombanye biragonganye ntabwo mwatekereza kuvuga mutari ko warishyira saa 12 ko stade mpuzamahanga yahuye nayo ifite amatara nicyo kintu cyo mwageze mu gitekerezo kwebwe nta kibazo niyo byaje saa 12 ko urumva izera alternative tuba twabanje kuziganiraho na nabona none yego bo urumva ikibazo bafite ntabwo umukino wacu wa Rayon Sport na Mukura bashaka kukinwa umunsi umwe n'umukino wa Super Cup icyo kibazo bo bafite ntabwo bo babishaka nta nubwo wenda ari itegeko ritabishaka ahubwo nibo batabishaka itegeko nta ntaririho ntari hari nta nubwo byigeze ribaho mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ubwo rero nibyo dutegereje ubwo nyine rero nuko bidakunze wo gutegeka gutegeka mu kinyarwanda nyine bajya bavuga ngo ntawuburana n'umu turi buze kubihagarika Gatere Dimo mwihangane rero ubwo mukomeze mutegereze mwihangane rwose ariko ngereka ngushimire maze kuvamo umuvugizi w'inkorokoro urakoze cyane nukubiza nukubiza ndumva rwose ubiri mu neza muvugire urakoze cyane umunsi mwiza sawa sawa aha urakoze rero Gatere Dimo ntacyo bibabaje size kure bibabaje ibi bintu nibyo kwamakaza Dimo ntamaze nagahuma mu mwa twongeye turi kokereza ibi bintu noneho uburyo bisobanuye ntabwo umuntu niba ari munyantwara Alphonse niba ari kamarade ntabwo wa mugani mukwiye kwicara muri iyo nzu yahiremera ibi bintu mwitekerereje ari mu bikorwa ikindi munyantwara Alphonse
njyewe ndabitekereza niba abana gushutse abo bakamarade bakagukubirana bagafatanya n'abantu bo mu matike njye nibyo ndi gutekereza bakabara bisubira wakirika mu rwego rwo gushaka ko ngo abantu bazaba benshi ngo ferwafa ngo mukabona amafaranga n'ibiki n'ibiki mukabangamira mukura nyaboneka munyentwaro mwisiga icyasha ferwafa rwose wikwishyira mu ntambwe wa 18 nk'uko abantu bakunda ibintu uko byara amahora risaba bagushyiraho batume cyasha kikujyaho munyantwaro Alphonse uratuma abantu bajya gutekereza ibintu bitanari byo abantu basubira inyuma ngo yaturutse muri polisi nguyu kamarade ngo ari uwo muri iyi kipe ibyo usanga abantu barakereya ferwafa nimwe muyiyobora muvate icyemezo cyanyacyo ibintu ntibiri mu mategeko wa mugana aravuga ati nta n'inama yigeze ibaho ahantu bavuga bati byibuze amakipe tuyamenyesheje ko igihe hazajya bari ari super coupe nimujye mugira icyo mutegura ibyo ntabyabaye nta n'uruhare muri gutumira ngo mukura nibyo kwamaganwa sibyi Rwanda ngo mukura cyangwa nandi makipe muyabwire muti rero kuri super coupe muzaze tuzawenda reka tuvuge da tuzabwira MC n'urugero ajya ahamagara buri kipe zitabira icyiciro cya mbere cya champion ibyo ntabyo mwakoze none mwabaye n'ibyo byabaye ikipe yakohereza muri president kandi nabyo niyo byaba mu ikipe yakohereza ntabwo ikipe zaza n'abakinnyi keretse niba ari ukuronshinga abakinnyi muvuga muti ikipe zaba zihari mukuri igomba kuzana abakinnyi bayo kuri Bele Stadium tukababona n'umuterankunga mukabyerekana ariko se mukura nta kizaba iri gukora oya reka nkubwire ubu ni ubugome nabyo tubigaruke wa mugani n'ubusambo umuntu aricara hari iremera muri yanzu ya Ferwafa ukitekerereza ibintu cy'inyunguze nabo bafatanyije Ferwafa ntabwo ikennye ngo tuvuge ngo Ferwafa aya mafaranga yahangahindura ibi ibibazo oya niba nakennye da nisabe pourcentage kuri uwo mukino wa mukura na Rayon ariko ire kubi nabyo nacyo bitwaye nubwo nabyo byaba ari ibara ariko wenda isaba oya wenda reka ngoraguze none se reka ngoraguze icyatumuye umukino niba bumva wenda kuri pourcentage ya super coupe izaba ari ntoya nibasaba na pourcentage wenda ku mukino wa mukura ni skandale badafite ikintu na kimwe ntabwo ibintu byose bisaba abafana uzacungira ngo Rayon Sport we nkeneye ngo abafana ba Rayon Sport Rayon Sport subundi bwo byanze niba naze tuve ku mupira w'igipindi tegura umupira uvuge ngo niba uri Ferwafa strategy wakoresheje za attractive umufana wa Peri n'uwa polisi ese umukino wawuvuze washyize imbaraga muri mobilisation abo bafana ba Peri reka nk'urugero rufatika bahamagare mu buryo bwiza wa nyuma w'igikombe cya shampiyona stade ko yari yuzuye ariko yakoze mobilisation abafana bakaza stade iruzura abafana benshi none wowe kujya utakora mobilisation ya peri abo bakagaruka abo bafana abafana bakaza stade kuzura kandi bakaza ari benshi akura aho ikipe urimo urazica intege Mukura Victory Sport kwirarwanyira komba siravuga iti udovaranga dukura turi bwinjuze ku muryango turadufasha kugaruza twataye muri transfer abantu bajya barakara ikipe ikavuga iti twebwe niyo champion yanyu tuyivuyemo none se ubwo ubundi mutumari iki anakemwe uretse kuvuga ngo Kenshi yavugaga se byo mafia ubwo igiye Kenshi yajya bavuga ati nge mvuye muri champion champion yanyu y'umutiriganye mu mafia niba ibyo uvuga niba haje umuntu ucuruza amatike umuntu ucuruza amatike ya influencer Ferwafa kweli ibyo ni ibintu koko Ferwafa nayo hano tuba tuyibonye itatubonye Ferwafa tabara niba ushaka ko Ewan ari bya bintu tumuvugo ni sporti match yo cyane subiso mu mvugo ya kamarade twa kamarade tumaze kuganira mu kanya ari poze ntacyo bari buhindure anakim gatere dimia cyane ni ivuga Ferwafa yose munyantwari dore nuko nguko na sidahindura yagiye kubivanga itahari yabihindura ari munyantwari nuko nguko ingoma ya Olivier yarundutse ingoma ya Olivier yarundutse haza kamwe abantu bagendaga bayisegeka hirya bakamukorera ibintu iyo rwamagana bakajya kuyimanura kandi atariyo bakagira gutya bakisodeka mu mukino wa Rayon Sport n'intare bakabivuringitiranya bakabiseseka ahantu hatagakwiriye bamukoreramo baramusisira Leonida niba uri perezida wa federation ni we boss ni wowe boss nta munyamabanga ni kamarade yabarengana kamarade ntabwo arusha ijambo munyantwari Alphonse oya Sekamana yabonye ukuntu bari kumusesera bamwinjirira arigendera aravuga ati nimujyane ibintu byanyu atahasimare ndo munyantwari Alphonse ni umugabo wabaye mu nzego za leta za politique buryo uriya mwanya iriya poste kubona umwanya mu rwego rwa politique ushobora kugira gutya aje ukava muri Ferwafa abantu ba bakararye bavuga bati pututu nta kigenda genda genda isura yawe kandi kimaje yawe kandi nkutu waje ngo nabacuruza amatike ba kwemfiruwanshe ngo abareyo bazajya kureba peri na police bataje ngo bareyo ubundi bataje ngo dukeneye ngo abayovu dukeneye iki horejo bundi wagize ngo biratinze horejo bundi nko kuri derby ya Rayon Sport na pe hazemo akantu k'ubutiriganya kandi abakarema ntibabura abakarema ntibabo ubwo kabe kigeretse kuri ibi byamukura ibi byamukura rega utagira ngo ubwo na reyi iba yabitekereje nayo iravuga iti
ni banze ko tujya gukiniwe kubera ibi nibi bini ubwo ukereye icyo kintu cy'umwuka mubi muri aba bakunzi bayo makipe none ejo hari umuntu nabwiye iyi afera arambwira ati yewe atari ko Decoder ntacyo atazazana ni reka Decoder yavuyeho ate pute nagize ngo ati bose ni bamwe nawe ubu iyi match bari mukura igiye gukina na AS Kigali iyi match ari kubikira umuyobozi uri kuzana impinduka nibyo ni nabyo wambwiye twibeshyaga ngo munyantwara ari mu murongo mwiza ariko nuko aya makipe atigeze ajya muri utwo tuntu Rayon Sport yari isinziriye nta kintu iri gukora kiyova ari uko n'amikoro naho ubundi byari kudokera gira gutya Rayon Sport ibikomeye tsinde match zingahe uraza kubibona ko ibyo bintu munyantwari nawe ntiyabyivanamo muri zo ntabwo 18 arazikiramo nabone ntiyagiye kubyivanamo naha ngaha baba bagatangiye kugaragara ariko jewe muri torwo senumvanye umunyamabanga mukura ni hanagure mube mutegura ibindi oya kamarade yafashe icyemezo buryo nta wamuvugurusa ntibazaba babyarangiye kamarade uriya musaza yafashe icyemezo ariko cyabara amafuti arusha ijambo munyantwari yarari murusha erega urumva munyantwari ba kamarade baramusesera nabandi ba mafia babo ngaho navugaga bavuga bati tebyibitike nibiki bize ko nyinshi nibitike nibiki bakagenda bakamwinfluencer bakamwereka uburyo bafite uburambe mu mpira w'amaguru akabyumva akabyakira nguko nguko wayongo sari kindi ah kintu cyabuza mukura na Rayon gukina kuri uyu mukino wa Super Cup kuko ntaho bihuriye ntaha ya makipe ntaho byanditse nta tegeko rihari ribuza ya makipe nta nama yabayeho ugize kugira gutyo wa mugani uhinduye itariki igiye ngo birumvikana mubibwiye abanyamuryango burya mukuru iyo bayibwira kare bakagose kera cyane itaranjye kubivamo na cyose ari kubivamo se ntiyari kubivamo cyane kubwite cyangwa se indi tariki ariko mucyo harabura icyumweru nkuko gati ariko urumvisha gahinda ariko gati ari umugabo wa mugani gatere di mubivuze neza akubura akarushobora kubuvugiramo ibintu ubwo gahura n'ibibazo cyane pe abisobanuye neza none se reka nkubaze Faustin abadije DJ yazaza gukora kwa gatandatu tamuhaye avance nago bibaho avance ubuye nago bibaho buyara ihekenye kera ari nko kwiruka se wa mugani wa ajya nindu uvuga ngo nta nko kwiruka cyane aba hanze nyabari ngo nta nko aba banze yaje gusubiza nago bikunda ubusonalization Rayon Sport se wibwira ko Rayon Sport nayo hari gihe irakubwira iti ya duhe kari modoka tuyishake kare cyane ibintu tube dutegura icyo gitoro oya mukura hano yo barayigombeje kandi ku bintu bidafite ishingiro kandi ubwo rero mukura ivuga ubugome bwayo irayibwira ngo shaka indi tariki zizabishyira mu mbyo champion igeze irayikura champion is it ibishyira ku wa mbere se ninde muntu uzajya bakishyira ku cyumweru se bucyarakaze twabonye na Rayon Sport ejo bundi gihuye match y'ubuntu ibura abantu urumva ntiyakuzuza irabishyira ku munsi wa champion se ku munsi wa mbere wa champion n'ubugome ibi n'ubugome ku cyumweru ntibyahajya oya ibya mukura ntacyo bibwiye Ferwafa iravuga ati twebwe aho dutagetinga amafaranga ni hariya ku mukino wa Super Cup uzi ko gukora iki kintu bana no kwibwira bakabwira ati mukura noneho niba ushaka gukina imatch yawe na saa 12 tuyikwemere yiterekeza za mbere cyangwa za saa ejo twari ariko ikaba kwanzura kugira ngo tuyive yinjiye icyambere ku wa gatanu niba gushuka njyewe sindi kumwe nawe niba wabyumvise nabyumvise ubutumwa bwatambutse nange nzibane ubutumwa nabwumvise.